Urabyemera? Na oya, urarira se? Urarira hano baraguha iki? Wowe urabyemera? Uremera guha umuhungu wanjye ku nsutsu akakubita kibiri, cyangwa ntabwo ubyemera? Urebye ugasanga nabuze kibiri. Eh? Urebye ugasanga Okay, nabuze narebe. kibiri. Muhera ubuntu, turebe ko akantu ke gahaguruka, turebe ko yaba muzima, tugire Mbese urebye ugasanga mu bantu naha. Wagicucu wese aho ngaho, navuze ngo tubwire, uriya cyangwa ntabwo umuha? Ibintu ni bibiri. Kaziba umunwa. Ubu bwaretse gutesha abantu. No, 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 no. Wowe urashora umunwa kugira ngo ushore amafaranga wagegera kubera iki? Amafaranga Narindi yayashoye. mumubwira ngo nabareke. Natureke undi se ndagusabye ubufasha bwo kumubwira ngo atureke. Imana, waretse, uzi ko umuntu arimo kundya. Ese kubera nuko wabaga umukobwa se naza uza guhobeye? Kusiga mwana, wasize n'undi ashaka ko nitaye. Se igicucu bahu, urwo barakubyaye, baragukoraguye. Ngaho gumye ubikore. Barakukaguye. Ngaho gumye ubikore none. Nese ushaka iki? Njye na ibyo bintu byawe ntabwo mba mbishaka. Nese uravuga ngo ni beza, ushaka kubamara isimba ari beza nyine. Kandi ruko. Iki ni igicucu. Kandi ruko. Uriya ntabwo ari umudemu wirirwaga umbwira ukunda. Ah, nyamara njye urimo no kumbekera, njye se mukunda se ntabwo se Ako mukundira. Wanuza we waze kugira icyana cy'imyaka nk'ibiri wa gicucu. Ntabwo ari wowe mubwira wambaye agapantaro. Njye niba ari n'ibyo utangiye, nditahira. Gataye mu mwobo wanurowe, wangegere wa mbesire wa gicucu, ko kirajyana intoki zapfu byo korogate mucucu, kigoryi wa gicucu. Uravuga ngo urashaka gutaha, umudemu ambwiye ko wamukunze, sibyo? Nose baramubwiye nkamukugejeje, wajya tubihindura, urava hano umuterese. Nutanamuteta ntabwo wabimbwira. Reka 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 reka, uramutereta unyemeze, kuko uburyo hora ubimbwira buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, umbwira, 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 umbwira. Rero aha ngaha izi saha ugomba kuva ngo unyemeje. Ibyo kandi nuzane n'isesemi nyinshi, uravanga ubinyemeje kuri na muzima usa, ntabwo nicyo kuri muzima cyangwa babyaye igicucu cyarangiye gusa uri muzima. Ese wowe ujya wumvaga nahaguruka ra? Kajya kari kujya karahaguruka gake gake. Ako mani, wagereka kuntuka wowe, ubwo urumva ako kantu uba ushyizemo ari neza. Agakize. No guhaguruka irahaguruka, nyamara nyine ingana gutya nkabona ibaye nini, ubwo se None si iba yahagurutse? Nese ikibazo ufite ni ikintu cyo mu mutwe, ni icy'ubucucu, ni icy'ubwumvire, ni ibiki? Ariko ubundi waretse kuntuka. Ucyameye cyo ntusenga, uri igipagani. Ubu ushaka iki? Eh? Ndabibwira mamaye. Ah, ubwo uzisazira. Ndabibwira mamaye. Henyanya yajya barakiroze cyangwa haba tugende vuba, muhamagare umudemu muterete tunari kumwe. Eh? Tugenda, ariko ngenda aca n'inyuma yabo. Uraca inyuma yabo ujya hehe se? Waca imbere yabo, uraca inyuma yabo. Aho tugiye si hamwe, dore baba bari ku muhanda kwa nuro. Wenda ugira ubwoba bw'iki? Ngiye kwinjira idemu, nyigutete, nyikuzanire, uyiteke, urumva? Uyiterete, urumva? Uyivugishe neza ukuvisha, kuko ntabwo ubizi. Tete umukobwa, umufate ukuntu, mwumva umudigize wa runtu wazagwana ku nsutsu wa kintu, eh, aho umudigize akazagwana k'inyuma, ahubwo tugira mu kinga bataduseke. Tujye hese? Ujye he? Nese umwe ugiye kuvugisha ikinani? Reka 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 reka, mama atazanyikubita, uzi ko aricyo cyatumye umukecuru akora impanuka. Wakibona n'ubwanwa wajyaniye ikigabo, hano ikintu cyarangiye cy'ikizengezenge gusa. Tugenda, tugomba gutandukana uvugishije inama, ibyo uvuga nabyihorere bantu. Se waretse kunkora? Niba utiyubashye ntabwo wakubaha abantu. Icyo kibazo kigihari. Mbese uraza unkoraho? Wewe Ugenzeranye ubuze nawe. kumbaza impamvu nkukozeho, ugiye kunjotoraho amagambo gusa. Wese aho nkwindukiye inyuma urebe icyo nagushakiraga. Umugingo nakunyu yo kuvugishiriza idemu nyirukanse gutya. Njye muri siporo, ndi muri kurusu, ndi muri Tour du Rwanda wa muginga we. Sha we, byihorere, njyewe urabona kiriya cyana gisekuru yanjye nta gitereta gisekuru ari icy'igitomate, ahubwo. Ntabwo njye nari nimenyereye abana nka bariya, ahubwo ugenda unzanire amakobwa na kamacari urebe. Njye nahita nkwemeza basi, ariko ntumbwire ngo urinjye gutereta uriya mukobwa, urabona njye ntabibasha. Ubwire wanzengerewe y'inkozi y'ibibi, igicucu itagira n'ubwenge. Urabona ababebi ukirukanka amara ababebi se ni iki? Wigenda ufata inama, urumva, uyegereye ukurushyire ku ruhande, sibyo kapo? Sibyo kunyumva? Biriwe byose ubikurikize uko mbikubwiye, nubyisha na gato uranakubitwa. Ahubwo urumva, ufata inama, nta soni ufite, nta n'ubwoba, umere nk'umuntu mbese wananyweye nk'urumogi. Urumva, ugire ufate inama, yegeye ubwira ati: "Reba mushyire ku ruhande, sister, naragukunze pe." Ntabwo umukobwa agukunda, ni umutima we ujya kumva ukumva aragukunze, nawe ukumva uramukunze. Ntabwo akunda isura, ntakunda ukuntu ureshya, ntabwo akunda ubwanwa. Urumva, nta ibyo byose, ni umutima. Nese Imana nese si Imana yakuremye? Nta kibazo nubwo urimo kunyurira, ubwanwa si ubwanwa. Imana yarakuremye, nawe iramurema. Kuki se wumva atagukunda? Ahubwo wowe bikiri mu maguru mashyi, tugende, we tugende. Ugenda wanga umukobwa nabizi neza arakwemera, ahubwo yanangwa n'akantu. Ko Mana yanjye, none narumiwe. Udungu dusigaye duhura natwo, wagira ni abahungu bakibaho. Turabaguzi wibitinda aho bariya bibaho mwana. Ese ubundi ko duhise twirukanka ntitubwiye n'icyo twashakaga? Wasanga yarayobye. Ntabwo, Mana yanjye, ubu narumiwe aho mba ndahangaha. Mana, ubonye ukuntu kariya kari kamotaje? Yego, nari nguye. Ariko buriya ntabwo ubizi, iyo akubwishaho gato ngo urebe ngo yari guhita amenya uwo ndi we. Buriya ntabwo anzi, ashobora kuba ndeba kuri televiziyo, ariko nyine buriya ndikina. Ese mbaye barakora kano kanya? Okay, agarutse uri kumwereka bya bindi. Si ubu tutarasara wakoraga iki? Urabona? Ndabona iki? Sister, none se amakuru se? Ntabwo ndi sister wawe. Uri na cyiza, ariko tu ako narebe twa tubireke nyine. Urumva wowe uriya ni umutipe. Ugana nawe ugize. Abatipe b'iki gihe. Cyaza narumiwe. Abonye ko nari mwiza man, ni Ni icyuki. mwiza gute? Umva se baraje nyine. bikine ngo ni amabogari. Tujyane hano ku ruhande mubwire. Tujyane gukora iki se? Ako byemera, none se hari ubwo ngiye kukurya? Nabyemera man. Utamfata nyine. Nabyemera. Ngaho ngwino, ngwino, ngaho ngwino, ngwino. Ariko se wagicucuye, watuje wowe? Noneho kugira byemere, wimukura hano, noneho muteretere hano wantu, mwe muteretere hano, mwemereze hano vuba. Tunari kumwe twese. Nyine. Musaze. Wagicucu we, uri muzima? Nta nzoga wanyweye, watangira kwidadabaza gutya, uri watese umwana. Si wambwiye ngo mere nk'umuntu wanywera urumogi? We noneho mera neza, condition zirahindutse. Cyakoze narumiwe, no kujya gutereta uraza akaba umubwiriza. Urumva? Ndumva iki? Nyine ya reka abikwibwirira, njyewe mfite umuntu uraseka. Atumva ngo Ubwa wigiye inyuma ho gatoya, ndi bukumve ntari. Gusa ubu wabyemeye basi tugahunga bano bantu, kuri hano uyu mutipe ari kunzengereza. Oya, naho ujya, guma hano mwemeze nimba uri sérieux, mwe basérieux. Uno mudepe urabona ntabwo yahunga uno mubebe. Si ubyanze, si ubyanze. Oya. Ngenda nitaye none. Wagicucu wacyohewe. Cyakoze ndarumiwe koko. Wamubonye? Mwampa imbere Uyu yigendera. muhungu ni bogari, ni mwiza mu rugo, niwe muntu bemera muri famille, niwe muntu uno muntu azi guhinga. Ariko bakanamwemera mu buzanga bwe n'ubugore. No guhinga. Mvata bebe, tewe no guca ibintu ku ruhande, ke tuvuge ikintu nyamukuru cyatuzaniye ahangaha. Uno mutipe ureba ngaha, urumva, ni grand frère wanjye. Urabona aranduta, afite ubwanwa, ni mukuru, urabyumva? Uriyo? Yego, ndimo ndakumva. Uri kunyumva? Ukuntu n'agasuzuguro mani. Niko nsanzwe ndeba. Uzabibaze data na mama bambyaye, ubibaze n'Imana yanjye. Sawa, urakoze. Ariko nari uno mutipe wanjye ikibazo afite. Aha. Uno mutipe wacu afite ikibazo gikomeye cyane, urumva, ngari kujya kumva akumva ni kajya karahaguruka. Ntago Ese ibyo bibazo muri kumbwira bizabijyanye ku kariya? Umva rata, njyewe yimbeshyira, mfite urukundo rw'10,000. Iki kintu si gisazi bahu nawe ni inzengeri, urukundo rw'imico. Uko ndumiwe. Kenge. Umva mubwire Queen, nta mwanya dufite gutanga, ndakeka abo nta kintu bari kwinjiza, igenda. Aha, tuza, tuza, tuza we, niko wagicucu, uremera njyewe ngutetse cyangwa ntabwo ubyemera? Tuza, itonde, urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Ntabyo yemeye. Uramuvugira umunwa we, uri mu bwonko bwe, uri mu Nsanzwe bwenge ndi bwe. umuvugizi we man, mbabarira ureke kuntera stress, nizo mfite ntabwo zinyoroheye. Akuriyemera mana yanjye. Nuse niyemeye, ninde wanyemera? Nanjye nabasha kwiyemera kapo, urumva, ata nakubwira, urabyemera cyangwa ntabwo? Komereza aho ngaho. Nakiyemera kapo, urumva. Sundi ko numva uri washoye umunwa cyane, ko nzi ko amakuru ari we saa 2 z'ijoro, ubu ngubu nkawe urimo kuyabara izi saha kugira ngo Wowe uhatane. uri kuvugisha akabuno, nabi twagiye. Uremera ngo uteshya ntabwo ubyemera. Narumiwe koko. Ubwo nta muntu uburushya Imana. Ngo mu bana mama yabyaye ndimo cyangwa nsa na bashiki bawe. Sundi urabona wasa nabo. Sundi Ahubwo se- mubarira uzamura gato tubanza tukurebe muhu. Hehe! Cyakora narumiwe koko. Nuko barebera Nahuye hehe, na muri benshi ariko buno bunini sundi bugura gahe? 200. pese. Ibintu none ibintu ni na bibiri none si no kubategeka nako si no kubinginga njye nongeye no kubategeka. Uremera ngo uteshya ntabwo ubyemera ngo utereke. Ntabwo mbyemera. Wabyemera? Na oya urarira se urarira hano baraguha iki? Wowe urabyemera uremera guha umuhungu wanjye ku nshutu akakubita kibe cyangwa ntabwo ubyemera? Urarebye ugasanga nabuze kibiri. Urarebye ugasanga nabuze kibiri. Muhera ubuntu turebe ko akantu kagahaguruka turebe ko yaba muzima. Tugire Mbese urarebye ugasanga mu bantu naha. Wagicucu wawe ngaho navuze ngo tubwire uramashya ntabwo mu ibintu ni bibiri. Kaziba umuntu. Ubu tugaretse gutesha abantu. Turashize none. Wako wowe. Wowe urashora umunwa kugira ngo ushore amafaranga wagegera kubera. Ya, amafaranga yayashoye. Ngo nabareke. Natureke. Undi se ndagusabye ubufasha bwo kumubwira ngo atureke. Oya mutuze unangu nta. Undi wowe uwo ni ukujyana gishinze gusa gihagaze.